amavuta tutarasoza kino kiciro nurahangaha warashatse ariko utarabyara wakabaye warageje igihe cyo kubyara cyangwa se utaranatwita ndagira ngo uzangwe ngusenye aho waburi hose gwiro nibuhari nimugatize imana ikorana n'igihe iyo utakajwe n'igihe utegereza ikindi gihe imana nivuga ikintu cy'umenya ngo hari ikintu ishaka gukora basante tagwe n'ahantu abanga bamaze umwaka n'igice Uwiteka Imana ya Israel ndareme igitangaza mu izina rya Yesu Kristo the king of season yawe mu izina rya Yesu igitangaza Imana yarakiremye igitangaza Imana yarakiremye amashime namashimwe gusa dufite kuri uyu munsi turashimira Imana cyane yabanye natwe uko mubireba ni igitangaza gusa hari igihe kibaho ukabaho ukumva yuko ibintu byose bigomba kugenda uko ushaka
ariko muri urwo rugendo kabamo hakabaho kwemerera Imana yonyine gusa kugira ngo ugendane nayo. Turashimira Imana hano yakoze imirimo ikomeye ku buzima bwacu. Nkuko mwabibonaga kuri video hariya, twari tumaze umwaka umwe n'igice turi hafi kugeza ibiri, ariko twabonye Imana. Ntabwo byari byoroshye n'umuntu ku giti cye bimugiraho effect, yaba mu buryo ukasanga amagambo aca abantu intege kavuga ngo ese bimeze bite ko ntacyo wibwira, ese ijuru ritagize icyo rivuga wowe hari icyo wabasha? Rero turanezerewe uyu munsi cyane kubw'Imana yaduhaye umwana w'umukobwa. Yitwa Anaya Inangabo. Twaje hano tubabaye nk'uko mwabibonye kuri video. Ndashimira dadi wanjye kugenda biva ku buzima bwanjye. Ndira amarira biranyobera ikibaye, numva mfite ibyishimo cyane kubera ko namuhobe. Nyimuhobera nahise numva ibintu byose umutwaro warundiho wavuyeho. Rero turashima Imana cyane ko yadukoreye igitangaza. Imana by the way, iyi minsi ya 21 days niho igitangaza cyakorekeye. Nyuma yaho nibwo twagiye kumva tubona inkuru nziza. Rero turashima Imana cyane, dadi turagushimira cyane, na mami turabashimira cyane kubwo ubwitange bw'umurimo. Turabashimira kuko umuntu wese uje hano ababaye atahana igitangaza. Kandi ku muntu we rwose wumva afite ikibazo ngo mu nda ngo kubya, we azaza agere hano gusa. Ubu namaze kwizera cyane kwanjye kuri hejuru, namaze kwizera ko nta kintu na kimwe kidashoboka. Turi munsi y'umushumba wacu. Dadi turagukunda, turagushimira cyane, waradusengeye, waradusuye. Turashimira itorero muri rusange babanye natwe, turashimira abasenzi, turashimira buri mukozi w'Imana wese hano. Turabashimira kubw'amasengesho yanyu mwadusengeye. Dufite byinshi, dufite amashimwe menshi cyane, ariko reka mwe madamu ndakomezaho gato. Harandi hari ayandi? Yesu ashimwe. Amarira yanjye aba hafi, ariko nasenze Imana kugira ngo agabanuke mbashe kuvuga imirimo yayo. Icyambere nshima Imana, ndashima Imana ko yaduhaye itorero, nshima abashumba bacu ko baduhaye n'uyu mwanya. Munyihanganire, mfite amashimwe 10 kandi yose ndayavuge. Mvuga itorero, twari muri COVID, twakoze ubukwe 2020 igihe twasengeraga mu rugo. Noneho birumvikana ko nari umugeni, nagombaga kuzajya nsengera ku rusengero rw'umutware wanjye. Hanyuma ni muri healing birumvikana. Hanyuma tukiri aho ngaho akajya arota buri munsi ngo Pastor Tom amuhe inkoni, amwambike ikote, amukorera ibiki byinshi. Rimwe na rimwe akabonamo n'Anita. Noneho ariko kubera ko yari umushumba we n'ubundi muri healing, tukajya tuvuga ngo buriya ngo ni mentor we. Imana irimo iramwereka yuko Pastor Tom ari mentor. Noneho bikiri aho turi muri Grace Room twumva batangiye itorero. Ntabwo yarambwiye ati turimutse, rero ntabwo nigeze nshidikanya kubera ko nari nzi ko yabibonye mbere. Kuko twaravugaga se araba umushumba we gute, kandi n'ubundi ari umushumba we hariya, twabibyita ko ari menta. Nyuma rero nuko twaje hano
hanyuma muri itorero rigitangira nago nahise nza nico gihe nariga nkanye ndebera online ariko mu gukurikirana naje gusanga barimo kuvuga ngo hano hari amavuta kiza indwara icyo kintu nicyo nafashe nari ndwaye depression ya indi ifite ibimenyetso byose ku buryo icyumba cyacu najyaga mbona kimeze nk'imva arabizi naragitinyaga akambwira se kugitinya ari ukuntu nyine nabonaga wenda amashuka y'umweru nkabona igitanda cy'umweru nkajya mbwira ngo napfuye nyine baranyoroshe kubera depression ngwara depression naje hano nyine ndira gusa ariko naravugaga kasta nta muntu nzi hano nanye ngiye kuririra Imana kandi koko nta muntu warunzi nimazeyo ndarira depression nyine mbana depression ku buryo nta kintu kiza cyamvaga mu kanwa ariko n'umutima wanjye nta kiza wambwiraga depression aho yavuye ni kuri uyu mwana watinze kuza hanyuma kandi no kuba umuntu yarakuza ari impfubyi noneho najyaga nganirira inshuti zanjye nkazibwira uzi ko abana b'impfubyi bavumye ibaza abana b'impfubyi niwe watinda gushaka niwe watinda kubura abantu hanyuma ubwo birashoboka ko wenda tuba twaravumye ariko muri ibyo byose Imana yarahabaye muri 21 days nibwo naje nza mfite icyifuzo kimwe ndavuga nti ndashaka umwana nago twamaze umwaka wa mbere bisa nk'ibikunze birongera biranga tugiye kumara wa kabiri noneho mbona ko byakomeye nza noneho mfite icyifuzo kimwe aricyo cy'umwana muri iyo minsi Imana dutuma abantu benshi cyane izo 21 days zagiye kurangira navuye no kwipimisha nza mbibwira Pastor Anita ko Pastor Anita nibwo yansengeye icyo gihe byakunze unabaza igihe umwana yavukiye nyine n'uko uva icyo gihe 21 days kugeza avutse nyine ubwo mbese icyo cy'umweru kokwe aho nyine niho byakundiye turashima Imana rero kubw'umwana yaduhaye icya mbere cyari itorero ikindi n'uko Imana yanyije depression icya gatatu yari uko yaduhaye umwana mwiza w'umugisha hanyuma ivuka ry'umwana niryo ngezeho nakoze accident kuri moto mu mezi ya nyuma moto yurira ipoto ryari riri mu muhanda dusa nk'abagiye kugwa umumotari umugenyi kuramo kasitika arayinshikuza ariruka njya kwa muganga nsanga umwana yicaye kandi turi mu gihe cya nyuma kuva icyo gihe nyine yagumye yicaye impaka kugeza mbyaye nyine bambaza mukumbaga rero papa we yaravugaga ati rero buriya agira kwizera kuri hejuru ati umwana azavukira muri Amerika ariko natavukira muri Amerika azavukira Faisal ibyo twari twarabyanditse muri icyo gihe umwana yicaye nyine bari bumbage turagenda Faisal twari turi mu hebe itoroshye ibihe twavugaga ngo umwana agomba kuvuka turi mu nzu yacu amafaranga yose urabyumva twayakoresheje ibintu byose nta mafaranga dufite noneho kugira ngo Imana inyereke ko ari ibikoze twari dufite assurance ku kazi wacu twishyura 100% barayihagarika barimo kuduhindurira iyindi ndapushinga biranga ndinda mbyara nta assurance mfite ariko papa we akaba afite assurance gusa naravugaga tuzifatanyije zombi zakora iki zagira icyo zikavaringa turagenda Faisal nta assurance mfite ariko dukoresha ya papa we turavuga byibuza reka dufate nk'2,200 bishobora kuhadukura ariko njye kuko ngira ubwoba nkamubwiye se wese tugahindura tukajya ahandi hamake aravuga ati oya turajya Faisal tugezeyo icyo nshimira Imana ni uko ku munsi wa nyuma bagiye kudusezerera baduhaye fagitire ya zero nta n'igiceri na kimwe twishyuye ibyo nabyo ndabishimira Imana simvuze ngo na assurance yabyishyuye koko ntiyayishyuye koko ariko ni Imana nta n'igiceri twasohotse mvuga se ntibari buduhamagare ngo hari icyo mwibagiwe ego hanyuma muri uko turashima Imana igihe nari ntwite nibwo twagiye mu nzu yacu turashima Imana ko yaduhaye inzu muri icyo gihe ntwite nibwo nakoreye driving permit perime ndayibona byari byaranze nari nkoze ubwa gatanu ariko ntwite nibwo nakoze nkayibona hanyuma nanone nashoje kwiga masters icyo gihe ndwaye depression ndimo kwiga ndageze aho ijwi rikajya rimbwira hitamo kwiga cyangwa uhitemo gupfa noneho amasomo nari nsigaranye abiri ndayaparika ndavuga mpisemo kubaho reka kwiga mbyihorere ndimo kwiga masters
abandi barayakora nge ndabyihora ndavuga reka mpitemo kubaho kuko numvaga bimbanye byinshi ndicara abandi barangije umwaka ushize December nge sigazamo amasomo abiri nayakuyemo ntwite noneho nduzuza nyine mbona urumva cyo gihe depression yari ishize umwana yaje ubu nzambara nyine December ndashima imana nanone ko tuzamara imyaka itatu tubana nk'umugore n'umugabo ejo bundi mu kwa 11 bajya bavuga bakuru ng'imyaka itatu ya mbere iragora uko kugora rero kwatugezeho ariko turashima imana ko tugihagaze ego ndashimana ubwo umuryango wacu ko turi bazima nange nkaba ndi muzima izina ry'Imana rishirwe hejuru umere Imana icyubahiro arakoze cyane ndumva ibintu byose yabivuze turabashimire cyane kubwo umwanya ariko ku giti cyanjye ndashimira Imana yabikoze cyane hari muri iyo minsi hari intambara nagiye mpura nazo ariko ndashima Imana yazirangije zari nyinshi ari amakofi gusa ari amakompora ariko ndashimira Imana yagiye ikubita abanyamahanga ibigizayo ndayishimiye ikindi ndashimira Imana yaturinze accident twari duhaye umuntu lift tugeze mu rugando ngiye sinanabimenye nyuma nibwo naje kubimenya nyine umwuka arambwira ati uribuka ipine ari ama yari yavuyemo ipine ryose ari amaburo yose yavuyemo ndakomeza natwara nkajya numva ikintu kivuga ariko sinabyitaho kurinda ngeza ngera mu rugo rero nyuma nibwo naje mwuka yaje kumbwira ati hariya mu rugando byari birangiye ati nabanye nawe rero ndashimira Imana kandi yabinyibukije ejo bundi ndashimira Imana cyane yabanye nanjye ikaturinda accident muri urwo rugendo rwose turashimira Imana kubwitorero turashimira Imana kubasenzi turashimira Imana Christ Kingdom mwese turabashimiye kubw'amasengesho yanyu turabashimiye cyane Imana ibyumve ko tuyishimiye imbere yayo